Yes, undi munsi andi mahirwe. Urya mutuma akabatumikira kubatsengwaritsa mu ntego uyu munsi. MMTV, Isoko TV, Minembwe TV, BND TV na IITV. Yeah, man, twatwoze ibyishimo. Nkunze gutangizanya ijambo rigira riti mu ruhererekerane rwa muntu nta kintu kiva ku muntu kigana ku muntu gishobora kugera ku muntu kidaciye ku muntu bityo buri muntu akeneye umuntu. Ngaho subiramo Juste. Yes, muzo kuri nimba mwamwumva abanyamakuru bari hani nyuma bafite urwenya rwinshi n'ibyishimo ni nyuma yo kuba turangije gusangira nkuko muri kubibona hano mu mashusho muri kubibona ku mashusho buryo ibintu bimeze. Aha twari dufite ifunguro aho twasangiraga na timu ya Papa Legend, twari kumwe na Papa Legend team, IITV, Sultan Online TV, BND TV, Minembwe TV, Isoko TV ndetse na BMC Radiant TV. Muzo kuri twahuriye hamwe twagiranye ibihe byiza kugira ngo byibuze tubashe gusabana dusabane mu buryo bumwe n'ubundi. Ariko nanone nyuma yo kurangiza gusangira tusaba kuko iyi timu ariyo iza kugena ijambo cyane kuko bano banyamakuru bamenyereye kubaza ariko BND nawe araza kuza kumufasha wenda niwe uza kubaza ikibazo cya mbere yakomerezeho ariko nanone mbere yuko tubaheze ijambo mwebwe reka abanyamakuru turi kumwe babanze babaramutse ubundi reka maze kubwira Mohano uno munsi ari kuza presentation ari n'ikintu nshobora kuza kuba muri no interview abafite Yeah. Uyu rero yari IITV reka nanone umwanya wo ku Isoko TV aramutse abadukurikiye kuri microphone. Yes, turabasuje cyane abakunzi ba media Nyamurenge. Turabizi mujya mudukurikirana uko bukeye n'uko bwije. Dusuzana Papa Legend cyane cyane Dibwa le Congolais. So rero turabiyegereje mu kino kiganiro kugira ngo mudukurikirane kandi mukomeze mu ryoherwe nibyo MM ibagezaho murakoze cyane. Yes, ni MM nanone kandi mwijwe rya Minembwe TV abafanzi ba Minembwe TV namwe turabaramukije mukomeze mu ryoherwe munizihirwe n'ibiganiro tugiye kujakora. Bavandimwe dutangiye tubaramutsa nimuramutsa badukurikiye hanyuma tubabaze abiri atatu abagenza atugenza kuri uyu munsi. Bonus we sana. Turabaramukije abakunzi ba II Minembwe TV BND Isoko na BMC Sultan Online TV na Sultan Online TV yamsan yes arere emwe emwe yasigaye uyu mugabo atangiye gusaza emu nayivuze mahubwo hagati MM MM Sultani BND Isoko BMC Minembwe TV II Uri gihe umuntu yatibagiwe muwe muyibagirwa yayi kubera koko bibisa nkaho yabivuze. Ah, sango yote. Aho ngaho ni mwiringara ry'iwacu. Mwese ndabaramukije ko mungana ko nje ko ndabona kuyasubiramo sinzi ko ndabishobora. Keba. Murakoze cyane. Tubahaye gake mwese ngo mugubwe neza. Aya ma apotre usizwa amavuta nimugira amahoro nimugira amahoro ama televiziyo yose arahanga kandi nawe umubarane. Yes, mu byukuri turatangiza dushimira OG umusaza mukuru OG uyu munsi turahangaha twari twaje gusabana ariko kandi binyuze mu muvandimwe OG na timu ya Papa Legend. Turabashimiye ku ikaze mwaduhaye ndetse n'ubutumire mwaduhaye byukuri. Turabashimiye kuba mwatubahaye ikaze tugasabana tukaba tugeze ku mwanya kugira ngo kandi tugire ico dusangiza abafanizi bacu. Ni nyuma yaho ubushize ababi batashaka giciza kuri Papa Legend babashije kwinjira kuri channel yanyu barayireportinga ibasha kuba deleted bayikuraho ariko nanone ibi binyamakuru zose byarabyahuriye aha bibasha kubatera inkunga yo kubitangaza no kubisakaza babinyujije mu mukoro wa buri munsi bituma cano yongera gusubirana isura yari ifite ndetse noneho iyirenzaho twabonye muri kuganiriza abashumba bakuru. Uyu munsi rero
twishimye kuba twasangiye dushimirana kuri buri kimwe buri wese yakoze wa munsi twa postingaga ilia flyers ariko nanone kandi mwebwe nk'aba legend timu ya papa legend uyu munsi kuri mwebwe usobanuye iki nyuma yaho mwabonye itangaza makuru hafi ya ryose rikorera mu gihugu cha Kenya ribasha kubitaba ku butumire bwanyu kugira ngo dusangire ifunguro ryo kudushimira ndetse no gushimira abafanzi banyu bakurikirana bino binyamakuru babashije kuyoboka papa legend cyane cyane kuko udukurikiye utarakora subscribe kuri Papa Legend ari bunyarukiro yakabikora kugira ngo nanone nawe turushirizeho kuba umwe hamwe urakoze cyane nkuko yarabivuze twarahangaha mu rwego rwo gusabana no gusabana n'inshuti na media muri rusange rero ni muri urwo rwego twari turahangaha gufata umwanya n'igihe cyo gusabana n'inshuti n'abavandimwe ya mu buzima busanzwe umwanya ubugoye n'izindi zashuguri ariko turashima Imana yuko uyu munsi wabayeho abantu bagahura bagasabana tugasangira tukagirana inama n'ibindi byubaka sosiyete murakoze yes ya murakoze ya murakoze cyane twishimiye kwisanga hano ibi bintu umuntu yakaza birota bacu kuzenguruka gutya n'amakamera nigeze kurota naguze igare nzutse ndaribura ndababara none ko none ndishimye aya nabi amagare nk'atanu gutyo cyarimwe urakabije ya ndishimye cyane kwisanga hano twese turi muri iki gikorwa cy'ubusabane murakoze cyane murakoze cyane twari tumaze iminsi mu maombi muri karantine juru hamwe n'abacu ni ngaho twatashe igihe cyiza ababibonye mwabonye ku bintu ukuntu byaza bigenda kuva kare kugeza ubu nyine ibintu byari imbombo rero turishimye kuba hano hantu musarira abanyamakuru mugira ibyanyu bitaza bimenyekana ariko mugakenera kumenya iby'abandi none ga mwadufatiranye mwadufatiranye cyane mwama mudukubita gucya tuvuye muri huramusha niba ari huramusha none ga twishimye rwose kuba turi aha ngaha Yesu w'Imana abaho umugisha Yesu w'Imana aduhe umugisha. Reka nanone ai nayibabaza akabazo mu ijwi rya Rutebuka Juste nkuko bisanzwe. Muri abantu bacu tubana kenshi dukorana byinshi ariko ubushize harya mwarimo ngo twaje kubafata ngo mu maguru. Ngo tureke kubafata mu mvundiko. Ariko kuri uno munsi ibimaze kunyura kuri Papa Legend bimaze kuba byiza cyane ndetse abantu bari kongera kugaruka ku bwinshi cyane bishatse kuvuga ko imirimo yakozwe yose muri no minsi nyuma yaho mugira ikibazo cyo gufungirwa cyane yanyu ubu nyine ibintu byose biri gusubira ku murongo ese nizihe feelings mufite kuri audience irimo kugenda yongera igaruka abantu bakomeza babashigikira babereka urukundo rwinshi rutandukanye nanone ninizihe mbaraga mwakoresheje zihariye kugira ngo mube mwakongera kwiretablire mu gihe gitoya cyane kingana n'iki ngiki mwongere mugere ahantu hakomeye nk'ahangaha reka wenda duhere kuri Dibwa hanyuma aheze n'abagenzi be microphone murakoze cyane wenda naza nsa nk'usamaye gato sinari numvishe neza reka duhere kuri Suleimani murakoze wenda mu bintu byatubayeho abantu badukurikirana cyane cyane barabibonye kandi ni intambwe nziza twoba dutangiye kugeraho kandi mu buryo twavuye kure tugera kure turasubira tuva aho twari twageze dusubira iyo twari twaravuye rero hamwe n'abanyamakuru bose muri rusange baradufashije mu rwego rwo kugira ngo tugeraho tugeze kuri ubu nyine kandi ntiduhejejwe no kuvuga ngo ntidukeneye kuzamuka kandi kubera yuko
iki kintu kizagisaba ngo ugikore n'umwete n'umutima wawe wose kugira ngo ejo nejo bundi ugere ku rwego rwiza. Ibi bintu ntitubikora ku bwacu, tubikora ku bwanyu mwebwe mudukurikira, kandi ahatari umunyamurenge ntitwobikora, niko kuri kuzima. Twebwe turi abanyamurenge bo mu mutima, niyo mpamvu tuzatubikora kugira ngo dukomeze tuzamure izina rya kinyamurenge. Ni nguko ibintu byifashe, ariko mu mitima yacu turishimye ku ntambwe dukomeje kugeraho. Ni nka rya jambo ubushize tuganira na Sultani, yaratubajije ngo se uza wiyumva gute iyo bakwise sheri. Noneho sheri, noneho nk'umuntu w'umusiribateri uza wumva amarangamutima azamuka akazamuka akagera kuri degere ya mwisha. Rero no kuri ibi ngibi nabyo tugeze kuri degere kabisa itari ya mwisho, kiraja gukaba kabiyashere nuko bimeze. Murakoze cyane, aho tugeze nimwe tubikesha. Iyo tutagira ubufatanye namwe ni ukuri tuba turi habi cyane kurushaho, ariko kubera ubufatanye mwatweretse n'urukundo mwatweretse, hari level tumaze kugeraho kandi vuba cyane, turarenga iyo twari turiho. Niko mpaye mbona hari umuvuduko. Murakoze cyane. Ngira ngo byinshi barabivuze, wenda reka mfate uyu mwanya nshimire abavandimwe, nshimire ai nshimire BND, nshimire Minembwe TV, nshimire Soko TV, nshimire MM, nshimire Sultani, nshimire BMC Gakondo TV, Obedini Metos, yes, kuri support muri rusange media, yeah, na team zose Kanyamukwego n'abandi bose dukorana muri field ya showbiz Nyamurenge. So ikindi abafansi bacu aho bari n'abandi bose bakunzi bacu, much respect aho muri, twagiye tubona support yanyu, mwatubaye hafi hanyuma no muri ibihe n'ubundi mukomeze mubare natwe, tugiye kubahereza proje nyinshi zikomeza. Ndango muri make ni nk'ibyo ngibyo. Yes, barakoze. Nanone nyuma yo gusangira ibitunga umubiri ari ryo funguro, turabashimiye mu izina ry'ababakunda bose, turabashimiye nkuko umushumba mukuru Suleiman yarabivuze, akunze kwita umushumba mukuru wabisigiye amavuta akivuka. Hari impano dufite, ni impano y'umufana wa timu ya Papa Legend, ari muri Canada, yitwa Mahoro na Coco cyangwa se Coco Umutoni. Ni umufanzi ukunze gukurikirana ibikorwa bya Minembwe TV ndetse na MMTV n'izindi ariko cyane cyane akabikurikirana kenshi iyo hariho timu ya Papa Legend. Amaze rero kuganira n'umunyamakuru wo kuri Minembwe TV ndetse na MMTV, hari impano yabageneye, twagiraga mwifungurire imbere y'izi kamera maze tugane ku musozo w'iki kiganiro cy'uyu munsi. Muraza kwa mwifungura. Sore fata gufungo ya gifti mupanga kura hawa mutabari gifti mupanga. Wa ako ni nziza bacu alube umupanga reba ko inyuma ntayiriho cyangwa mo imbere harimo amverope irimo ifoto ye. Fanzi wanyu umukunzi wanyu ati mu by'ukuri ndabakunda, sifite ikindi nakwishura ingano y'uburyo mbafana nkurikira ibikorwa byanyu nyuma yo gukora subscribe kuri channel yanyu, nanone kandi nyuma yo kuzajya nkurikirana ibihangano byanyu bya buri munsi mukimenyesto cy'urwo rukundo. Mu izina ry'abanyamakuru nawe umufanzi wabashije kohereza iyi mpano turagushimiye cyane. Nanone kandi uyu mwanya
namwe byibuze mushobora kugena ubutumwa kuri uwo mukunzi wanyu ubagaragaje ari muri Canada. Impano irashobora kuba yabateze indege mbere ya yumwe muri mwe bwishobora kuba atarurira indege tihabuze umwe iyo mpano yatanze guca mu ndege kuko yivuye muri Canada kugeza hano. Ubwo rero bizo zose ni mu rukundo. Mbere na mbere we say hi kuri koko aho uri hose, we love you too kandi turishimye cyane. Koko wherever you are we say hi. Turagukunze mama, turagukunze uzi guhabwa impano n'umpanga niyo mpano ya mbere ni juitana wa. So turishimye mu by'ukuri tura appreciate wenda nta magambo twobonamo twa expressinga uburyo tugushimiyemo uburyo twishimiye impano wenda Imana yo mwishuri guhereza umugisha. Ni biragoye ni gake ubona umuntu ufata umwanya akagutekereza akakugenera impano mu by'ukuri uwo muntu abari inshuti abari umufans ukomeye. Much respect mama aho uri muri Canada turagukunda kandi iyi impano ni igihango tugiranye natwe verson witeka nadutamika ikintu something ukeraga n'umpanga yiduhaye hari ico tuzokora ku bwawe mama bashaga nanje mvuke yegure n'umuhanzi wanaririmba hoya yekoragira ngo bibaye ngombwa umuntu ndiyo naririmba nyine koko aho uri hose sinzi uko nobona mvuga ndishimye sizazishimo bavuze ariko nanje degere bigezeho ahubwo birenze izo bikuvuze nkaka koko urakoze cyane n'ukuri yo umuntu abantu bakora igikorwa nk'iki ngiki koko la ni ukuvuga ngo oya koko yakoze cyane ni ukuri mahoro umutoni umupanga international ubundi yakagombye kuba yitwa Maria Magdalena ni Maria nyina wa Yesu akuzubona dasa koko dasa na Maria nyina oya sindamumenya wa oya njewe naraye murose ya nukuri kwibara turishimye cyane umuntu ntiyobona uko abivuga wenda tuzomushimira niko wa unyohereza inamba kugira ngo tuze kuvugana ibindi hariya koko iyi mpano shani njuri itahana ariko murabesha ni ibyishimo byinshi nishega muyobozi baba no kiraja nko gushushira umuntu nk'ikipe ya Arsenal neza abafana ba Arsenal twahuye n'ibintu byiza n'ukuri wenda dushimiye mushiki wacu ni koko kabisa uri koko nyine iya shirifo ariko gabo mudutwaye turagushimiye mama imana ibe nkikugirira neza ibi bintu dukore wenda biradushimishije mu rwego rwo mu mutima kabisa very soon nituza Canada cyangwa ni Canada ni Canada kabisa tuzoza very soon tukuramutse n'amaboko yombi apana kumwe turishimye kabisa kuri iyi mpano imana iguha umugisha wamuja kuri Instagram yanje liking amafoto yanje yose nimara nkumenye murakoze cyane ariko se ko muri batatu ubushize hari uwababajije ikibazo arababaza ngo se murabana mu nzu murahakana impano ije ari imwe mwebwe muri batatu iyo mpano irabika nde yego ni papa legend yego murakoze mubajije ikibazo cyiza turabana mu nzu uri muntu agira igihumba cyo ariko tuzaduhurira muri saro no kuvuga ngo turayimanika muri saro niho tuzaduhurira kugira ngo hataza kuzamo jam rugaza azarara hafi na kitchen
Yes, barakoze cyane. Nanone tugana ku musozo, reka II adusoreze kino kiganiro, ariko nanone twongere tubashimire mu izina rya II TV, MMTV, BND TV, Minembwe TV, Isoko TV, ndetse na Sultan TV. Abo twari turi kumwe bose ahangaha, n'umusaza BMS nawe twari turi kumwe hano hafa. Ubwo rero turabashimiye mwe mwadukurikiye, ariko nanone mu ijwi rya nyuma, reka II TV adusoreze uyu muhango. Sansana.